Witwa Mukandori, ndamushaka ubu nonaha iyo televiziyo. Kandori? Mukandori nabanguke vuba vuba. Muhamagaze imandwa nkuru y'isunzu, muhamagaze Nyabirungu rya bigaragara, muhamagaze Binego bya Kazumba, muhamagaze Byangome rya Nyabirungu. Banguka. Uwo Yes. uwo yaje sa. Wakinire. Ufata tamenike. Uwo yaje sa. Oya, ntabwo nkubabaza. Ndeba ufite ibigini bikaze. Imibereho mibi, mumbabare nyaboneka mwese mwese, mbasabye imbabazi. Kugira ngo ugere ahangaha bigenze bite? Kugira ngo ngere aha ngaha, numvise ibintu bimpinda ho mu mugongo no mu gatuza hose, numva imbaraga ziracitse. Mwana ko ndiba yarabyize. Niko se mwana? Uyu mwana Yewe. amaze iminsi arwaye, ameze nabi. Ntabwo nakwishima mbona indembe hano. Umfashije mwana wa, umfashije yo. Niko se kafashwe ryari se mwana wa? Amaze iminsi tugira ngo ni malariya, tugiye kwa muganga bayimubuzemo. Umuvandimwe yandangiye ko hano hari umuganga, niko guhita amuzana. Yo, buretse sha, ntunganze nkwereke sha. Ibintu bikaze. Keza, ndebereza imbuto ziwe ko zera, usanga agiye wa nyamuzindi kuzimu. Mbwire yo ko mbona byanga se mwana wa, ko mbona birashaka kwanga. Nyabuna, nyabuna, tabara, tabara, tabara rwa karingwa mugasa. Zariya wahaye inka yo yo sha. Mwana wanjye urakira, humura kibondo cyanjye. Uruka ubu nonaha. Murekure, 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 yigendere. Arahaguruka, aragenda, humura. So nitwa Gasore Pacifique, Inyanja y'Amahoro, abenshi muranzi. Ubu ngubu rero nkaba naje kwiyakira hano Amazing Beach ku Mashyuza, ni Rubavu, hano i Gisenyi. Ni ahantu heza hameze neza, hari ifi nziza iryoshye. Muntu waba uturutse ahagana he, ushaka kwiyakirira hano ku mazi ku Gisenyi kabisa, ndakubwiye hano Amazing ku Mashyuza, Amazing Beach ni ahangaha. Urabona ko mvuye no mu mazi, uroga, hari ubwato, urumva bukagutembereza ikiyaga cyose. Ebana, antuka vraiment, muntu utaziyakirira hano, ebana unapoteza. Mujye mwishima mukiriho, ubuzima ni bugufi, ejo tuzapfa tubisige. Nzovugira icyo babwira. Nanjye nitwa Bahizi Venosti Nzovu alias Maître Nzovu. Nanjye ndi hano i Gisenyi ku mazi, Amezi Beach. Amazing Beach. Amezi Beach hano ku Mashyuza. Hano haba isamaki iryoshye cyane, isamaki nayo ya mbere. Noneho bagukora agafiriti, noneho bagukora ibyo bita micupu, ibintu byose birahari, kuko bakurobera isamaki bayivanye mu Kivu, bakayivanamo ihiye, ugahita bayikubita uyidama mu mavuta mu direct. mavuta, ugahita uyidama buri wese. Waba ushaka no gutembera mu kiyaga cya Kivu, baragutembereza. Antuka vraiment, muntu uturutse i Kigali, muntu uturutse hehe mu ntara zose zo mu Rwanda, yakirira hano Amazing Beach ku Mashyuza, ni imbere ya Brasserie gato kidogo. Yes, reka nizere ko ubu umeze neza, dukurikirana umunsi ku munsi. Ukoze subscribe nagushimiye cyane, nawe utarekora iri mwanya kugira ngo ikore ibyo bacu, gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ni bucece mu gace mwami byacu ni makuru mu bice biba bigiye bitandukanye. Ndabemera cyane aho muba muri mudukurikirana umunsi ku wundi, manywa nijoro, izuba riva, imvura igwa, ntabwo tujya turyama kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Abari mu bice bigiye bitandukanye ndabashuje cyane, bitewe n'igihe urebe iki kiganiro cyangwa iyi nkuru tugiye gukora, yaba ari ku manywa, yaba ari nijoro, nkwifurije ibihe byiza cyane. Rero amaso yanyu yabonye byinshi, amatwi yanyu yumvise byinshi, ariko ibyo ugiye kubona aka kanya ni bishya mu maso yawe cyangwa mu kumva mu majwi, ni ubwa mbere ugiye kuba wabona iyi nkuru cyangwa kino kiganiro. Rero nkaba ndahangaha nabanje ku mama y'akajisho, hari umusaza ukora byinshi bigiye bitandukanye, tugiye kuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye. Yujuje abantu, mbonye abantu buzuye, ngira amatsiko yo kumenya ngo se uyu musaza cyangwa uyu mugabo akora ate, bimeze bite, ese aba ari mu biki? Ni igihe kinini abantu bambwira ati wazajya gufata inkuru kuri uriya mugabo. Rero muri kumva inyuma yacu. Ibirimo bihavugira. Mujyane natwe kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Rero ntabwo ndi butinde cyane, ubundi Dora tugende bereke uko ibintu bihagaze neza cyane. Hari n'abarwayi baje kwivuza nk'uko nababwiye ko wari umupfumu cyangwa umuganga. Mwaramutse, ni amahoro, umeze neza? Mwiriwe. Yego, muraho. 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 Muraho muzehe. Muraho neza. Mpaye nka rero ko ndeba amafaranga se yagize nanjye muri bundemerera. Turakuremera mwana wa. Njye ngufatira tuganire. Muzehe, agacuma, agacuma, icyo kunywa ndeba harimo n'umukenke, imfunguzo, ibi bisobanuye iki? Iragenda ahita mbaza ntimuze ku Urabona rero mwana wanjye, icyo ngira ngo nkubwire, akangaka ubona ni inzoga y'abakurambere, akangaka ubona ni ikinyuguri cy'abakurambere. Aya mafaranga ubona rero nayo bantura mu byo waba wambajije nshobora kuba nabamarira nanjye. Ese muzehe, wari uzi ko turi buze, ko tuje ntutungurwe na kamera? Ubundi ntabwo nari nzi ko muri buze, ariko nishimiye kubabona aho mungereyeho. Ni amahoro rero. Ni amahoro rwose. Uri umuganga, uri umupfumu, uri umuki? Muri ibyo byose ni iki? Jewe ndi umupfumu. Urapfumaguza? Ndapfumaguza. Ko bajya bavuga ko n'abantu bapfumura ku manywa se? Umva, haba nijoro haba ku manywa, aho ariho hose urapfumura iyo ubonye ubupfumurira. Ariko nawe nabonye abakiriya benshi noneho. Abakiriya benshi ndabafite cyane, ndeba n'uyu mutungo bamaze kunsesekariza hano, urabona se ntabafite? Aha ni iwawe? Aha ni iwanjye. Aba bantu bose ubu baje kwivuza? Aba bantu bose ni abaje kunsaba umuti wo kugira ngo ngire icyo mbamarira, ari abibwe, ari abarwayi, byose ndabikora. Baje gupfumaguza? Baje gupfumaguza. Yabaye nka rero. Wewe waje kwivuza iki cyangwa gukora iki? Ngewe naje ansuzumire mwene wacu, ararwaye mu mutwe, arwaye ibisazi, kugira ngo ndebe ko amuvura. Ni wowe waje umuhagarariye? Nije naje muhagarariye. Muzehe, mpise njya aho ngaho, mwene wabo yaje ahagarariye, wamuvura adahari bigashoboka? Burya umuryango urakurikirana, iyo udahari ukabona uguserukira araguserukira kandi bakakuvura ugakira. Umubyeyi waje kwivuza iki? Yewe naje kumushimira, aramburiye ndakira. Waje gushimira. Wowe? Nanjye naje kumushimira ko umugabo wanjye yankubitaga akaba none atakinkubita, yampaye umuti. Umugabo yahukana se? Akagenda yanankubise akanta akagenda, nza kuri uyu musaza mu muti, none ubu ntakigenda. Yaragarutse. Yaragarutse. Ibintu byose arabikurikirana. Yego yego. Wowe papa? Ngewe nje kumushimira, nanjye bari banyibye none yarabingarurije rwose, kandi bari banyibye nari mfite inka. Barayiba, ndayikurikirana ndaheba. Usanga batayibaza. Nsanga ni nzima, ndamuzaho inka arayinzanira. Ndayifite, ndayitunze. Wowe muzehe? Ngewe naje gushimira uyu musaza bitewe nuko umudamu wanjye n'uyu. Ubwo na umudamu wawe n'uyu? Kagira inkuru rero. Bari baraturuze, aza kumpa umuti. Uwo muti umudamu wawe waruzi ko yaguhaye cyangwa agiye kumva wumva ugarutse ntuzaye kugaruka mu rugo byagenze bite? Ni ukuvuga ngo ngewe namaje kwiyumvamo ko umudamu wanjye mpora mukubita buri munsi, nsanga ngomba kujya kumusaba imbabazi, ariko maze kunyura kuri uyu musaza kugira ngo ampe umuti bitewe nuko avura. Uyu muti yampaye wangiriye akamaro, niyo mpamvu naje kumushimira. None se umudamu wawe yatubwiye ko yari yagize yari yagutaye, umudamu wawe nako wari wamutaye. None umudamu wawe wari wamutaye kugira ngo ugaruke, ni wewe wagiye kwa muganga cyangwa nawe mwese nawe yagiyeyo? Ibyo ngibyo ntabwo ubwo nabimenya aho atuye, ariko ngewe nagiyeyo ambwira ko agomba kuba yampa umuti nkagaruka mu rugo nkabana n'umudamu wanjye. Mwahuriyeyo? Ariko mu bihe bitandukanye. Ntabwo twagiriyeyo rimwe. Njye nagiye ukwanjye nawe ajya yukwe. Umuntu yagiye, bose bagiye bagenda bapfumbaguza ukwabo. Okay, reka nigarukire kuri uyu musaza muzehe. Ubu se ko abantu ndeba baba ari benshi, ubakira gute umunsi? Cyangwa hari abararana, cyangwa hari n'abo ucumbikiye, cyangwa baturutse kure, bigenda bite? Abaturutse kure bararara, nkabakorera bugacya bagataha. Abari bugufi ndabakorera bagataha nabo. None se abari mu bihugu bya kure by'imahanga? Abari mu bihugu bya kure by'imahanga, iyo baje hari amacumbi y'abashyitsi baturutse kure, bakaza bagacumbika, bakivuza, bakira bagataha. Bagomba kugera ahangaha se, cyangwa hari ukuntu ubavura batanahari? Abashoboye barahagera, abadashoboye bakoresha ubwenge nyine bwanjye, ku buhanga bwanjye. Imbaraga zawe. Ku mbaraga zanjye. Mbega ubwo nkoresha amagini. Amagini uze urakaze. Agahita agenda. Akajya bambwira izina ryawe, ubundi nkagutongera. Ugeze rutya. Yes. Muzehe wintangaho urugero. Oh! Bakaba baragiye. Ibyo Bakaza bakakuvura. Ibyo bigini Ibyo bigeni bigahita bigenda, bikajya kureba wa muntu kuri rya zina rye, nk'uko uzi ko iposita igenda. Turashize rero, ndamuheka muki muzehe ko numva ukaze? Urakaze rwose. Mumaze igihe kingana iki ukora uyu mwuga? Imyaka ibaye ubu ngubu ugewe kuva ku mavuko yanjye. Natangiye aka kazi mfite imyaka 15. Kuva ku basogokuru banjye n'abasogokuruza, uwo murimo barawunsigiye, kugeza n'uyu munsi ndacyawukora. Okay. Mu gihe umaze uvura, nta bahungu bawe baba warigishije ku buryo nabo bakora kano kazi uyu mwuga wawe? Ubundi iyo ujya gupfa nibwo utanga umurage, ukagira nk'umwana ukunda ukabimusigira, nk'uko nanjye nabisigiwe n'abasogokuru banjye. Wa mwana rero akazakurikira wa mwuga, nawe yazapfa akazawusigira undi, kugeza igihe tuzakonkomokera tugashira, cyangwa se tugakomeza tukaramba. Yego, ibisekuru byanyu bigakora. Ubuvuzi bwawe bukomora ku bihe bisekuru? Ubuvuzi bwanjye bukomora ku bisekuru byanjye, kuri sogokuru ubyara data, yari umupfumu. Hagiraga amazina ariko? Uwa mbere yitwaga Nkuranga, data nawe akitwa Sabimana, nanjye nkitwa Ndirima François. Nkuranga wa Sabimana, Sabimana wa François. Nkaba rero nanjye nzasigira umwana wanjye uwo murage. Muze, abantu bose ni ukubafasha wenyine, ntabwo ujya ugira ngo uruhe unanirwe? Oya, icyo umuntu ashinzwe ntikimunaniza, kandi nta buruhe bubamo, kuko icyo ukora wicaye utirukanka nta mpumu ufite, ugikorana umurava n'ubwira bwinshi cyane, ntabwo ubasha kunanirwa. Okay. Ubwo numvaga ko waba ufite n'abagufasha kugira ngo wenda dore mbonye hano undi muntu, uyu muntu si washaka. Muraho, amahoro y'Imana. None rero regera nari mfite ikibazo, ariko burya ntawe ujya imbere y'umupfumu adapfuka. Urapfukamye? Uyu mupfumu aramupfukamira kugira ngo ibyo bibashe kugerwaho. Jewe rero mfite ikibazo, naribwe maze iminsi naribwe, banyibira televiziyo, kandi umuntu wayinyimbye simuzi, ariko mbajije Rusine ambwira ko nyarukiye hano wabinkorera. Rero mbabarira rwose ungeragereze wa mubyeyi we. None se ndagira ngo nkwibarize, ubundi gushika turashika, ibyibwe bikagaruka, ariko tukabanza kukubaza ijambo rimwe, izina ry'uwo muntu urarizi ngo tumuhamagare? Ku buryo bahita ubikora none ubu aka kanya, sasa hivi. Sasa hivi. Nta gutinda kurimo. Izina ry'uwo muntu ntabwo ndizi, ko wakwibye mumenye byaba byoroshye, niyo mpamvu ntabwo amuzi. Bon, buretse witwa nde ma wowe? Njye nitwa Ruvuzandekwe. Witwa Ruvuzandekwe, mwene nde? Mwene Kayita. Ndebera Ruvuzandekwe. Umuntu wamutwaye ibintu bye akamutwara televiziyo, ndamushaka televiziyo yiwe ayigarure noneho uwayitwaye mushakishe, ngo yitwa Kiburazina, ariko tumurebe tumubone ku ishusho, witwa Mukandori. Ndamushaka ubu nonaha iyo televiziyo. Mukandori? Mukandori nabanguke vuba vuba, muhamagaze imandwa nkuru y'isunzu, muhamagaze Nyabirungu rya bigaragara, muhamagaze Binego bya Kazumba, muhamagaze Byangombe rya Nyabirungu. Banguka. Yes. Ufata tamaniki. Ntabwo ufite ibigini bikaze. Yewe, ntabwo nari mbizi. Ntabwo nari mbizi mbabarire. Televiziyo mutayimene televiziyo. Yari ni iyi ngiyi. Ni iyi ngiyi kazi. Para. Mbabarire mwaka. Ibintu uri gukorera uyu muntu. Ukiri umujura. Noneho umugore ariba. Wari wayijyanye he? Irengere. Ubu ni imibereho mibi. Mumbabare mwanyaboneka mwese musabye imbabazi. Kugira ugera ngaha bigenze bite? Kugira ngo ngere aha numvise ibintu biminda ho mu mugongo no mu gatuza hose, numva imbaraga ziracitse. Ese uzi ko ufite iyi televiziyo? Mana ishobora byose, ndapfukamye rwose mumbabarire, kubera ko ntabwo nari nzi ibyo nkora ibyo ari byo. Niyo mpamvu nyizanye. Utuye Yababa we ndi wo korisisi. Yababa we mumbabarire nyaboneka we mwese. Ibigini byawe ko ndabikaze. Birakaze cyane. Birakaze cyane kubera simbasha ko umuntu kubaganira mugenzi we. Urumva rero igisambo kirahanwa. Ndagira ngo muhane ndagukubita ikinyuguri mu mutwe uhitwaguruka wirukanka umva imbere. Ni we mumbabarire we. Somaho kuri ubwo bwako. Wahita yiruka agende. Wihute. Sinongere kukubona. Turashize. Ese mzee. Televiziyo yawe urayibonye? Televiziyo yanjye ndayibonye. Uzi ko se waje angaza kuri buyibone? Ntabwo nari mbizi, je naje mpenyuza. Uko mpuye na Rusine arambwira ati se wagiye kwa wa musaza ukamubaza uko wabigukorera. Hano nanjye nje mpinga, ariko kubera ko twege abantu dusenga cyane ibintu ntabwo twajyaga tubyemera ko bibaho, ariko noneho nanjye ndabibonye ko bibaho. Uri mukuru mu myaka yawe wifitiye, kubera iki wabipingaga? Nabipingaga kubera iyobokamana. Ibintu by'iyobokamana n'ubupfumu n'ubupfumaguzi ntabwo bijyana. Niyo mpamvu rero n'ubu ngubu nikosa nkoze ndaza kujya gupfukama imbere ritarisaba imbabazi, shimire n'Imana ko yakoresheje umupfumu wayo, uko ubwenge bwose butangwa n'Uwiteka. Okay. Cyamuze ko abandi bantu bajya gupfumaguza. Ko abandi bantu bajya gupfumaguza, abandi bantu bajya gupfumaguza. Cyaba gapfumaguza nijoro, masaha nijoro cyaba kihisha. Ku bantu utajya ujya kwihisha. Impamvu mbikorera ku karubanda sinihishe nuko nkora ibishoboka ibyo ari byo byose bikagaragara. Barya rero babikora nijoro naba bashaka kugira ngo bibe umuturage, ntabwo ari abashaka gukoresha ibiri ukuri, kuko biba ari iyobera ashaka kubashyiraho agacana umuriro ukakutatse w'ibihuha. Je rero nkora ku manywa kugira ngo buri wese abibone, azajya anyoboka anyoborere n'abandi bantu. Nicyo nkora. Muze rero njyewe ibyo niboneye birahagije. Watubwiye ko umuntu aho ari hose umufashe bikabasha kugenda neza, ngo umwohereza ngo imbaraga zawe zikamusanga aho ari. Uba aba bantu bose no kuvuga ngo baje kugushimira impande zitandukanye. Impande zitandukanye. Muze ndabona amafaranga baba yaguhaye. Izi mfunguzo zisobanura iki sezo? Izi mfunguzo ni iki cyumba nkoreramo. Okay. Mbafungura no kugira ngo abantu binjire babone icyo bashaka. Cyabikora utagira ngo Mwiriwe, mwiriwe. Abarwayi barakisukiranya amazi nka data. Utagira ngo wakoreye ubusa rwose. Dore ishimwe ko warankoreye rwose. Uriya muganga mfasha amereye nabi, ameze nabi. Uyu mwana se? Mushiki wanjye ameze nabi. Ngwino, kameramani ngwino. Mwana ko ndiba yarabyize. Niko se mwana? Uyu mwana yewe amaze iminsi arwaye, ameze nabi. Ntabwo nakwishima mbona indembe hano. Umfashije mwana wa, umfashije. Yo, niko se kafashwe ryari se mwana wa? Amaze iminsi tugira ngo ni malariya, tugiye kwa muganga bayimubuzemo. Muvandimwe yandangiye ko hano hari umuganga, niko guhita amuzana. Yo, reka. Ntarembye neza. Kitwa ndetse sha? Akita Keza. Keza, Keza mwana wanjye, nyamukabatoya nyamutoya nyamusozi nk'amakomerwa karengwa mu gasa rwambura nkunze rwabayanga nyamukabatoya nyamutoya nyamusozi nk'amakombe. Keza, buretse sha ntunganze nkwereke sha. Ibintu bika. Keza, ndebereza imbuto ziwe ko zera, usanga agiye wa nyamuzindi kuzimumbwire. Yo, ko mbona byanga se mwana wa? Ko mbona birashaka kwanga? Nyabuna, nyabuna, tabara, tabara, tabara rwa karingwa mugasa. Zariya wahaye inka yo yo sha mwana wanjye, urakira, humura kibondo cyanjye, urakira. Dore zeze rwose. Gira ko zeze muze. Kuri uyu mukurambere wa zirakera, ni ukuri zirakera. Dore iyo aka kagaramye n'aka kakagarama kakakubama kakakubama ziba zeze. Uyu mwana araza kumera neza. Uyu mwana arakira rwose, nganze. Mbona yarabye. Yampaye inka sogokuru, dore umwana yeze rwose. Akira mwana wa. Nuko mwana kibondo cyanjye, haguruka ubu nonaho. W'amagini niba ari abakurambere b'iwabo, niba ari abamuroze, niba ari abategana, niba ari ubuhuherano, niba ari ubwohererezanyo, haguruka ubu nonaha. Murekure, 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 yigendere. Arahaguruka, aragenda, humura ubu. Ibintu ukora yemwe, ameze ute? Ndumva meze neza. Urumeze neza? Hano urahazi? Ntabwo uhazi? Yesu we! Yo mana yanjye, muze ndebe ukazera. Ndakaze. Njye rero ikiganiro ngiye kugisoreza aha ngaha. Ibintu by'uyu musaza ari gukora mbona birenze, wasa azahirwa bukarinda bucya n'ejo bukongera bukira. Saza ndabona ibyo. Ba bandi baje kunshimira rero, nk'uko mwarimo baje gutabara kariya kantu, urabona ko kari kagowe cyane. Ngenda gushimira ko kubera ko namukubitaga ukaza sinongere kugira ngo mbe namukoraho. Ngenda gushimira ko wampaye umuti. Maze ko muba mwazanye inoti za 5. Urakoze cyane. Niyo mafaranga tuba dufite. Niko abaye babwiye. Izo ni gahunda ziwe. Buri muntu ni 5 rwose. Nanjye burya nga amagambo gajyoha gasiwemo. Gajyoha gasubiwemo. Ubwo ni ukukubwira ko ya nka yanjye nayibonye, none ndagushimira, ahubwo nzakuzanira n'amata. Urakoze cyane, urakagira amata. Muzehe, nanjye nari nje kukugurira ya fanta nari narakwemereye, nk'umuntu wanshubije mu rugo rwanjye nkayicara nkatoza, akira unywa akabyeri. Urakoze cyane nawe mwana wanjye. Musaza amafaranga ara. Kandi warakoze. Ubu ndatuje iwanjye, ndarya nkaryama nta kibazo, ntayo n'umugabo ntakigenda. Nuko rwose. Urabona ntaragukorera byiza se? Warakoze rwose, nzanagaruka kugusura. Sawa rwose. Yewe, ugenda amahoro mwana wanjye. Yego. Muzehe, akira, nanjye nari nje kugushimira yuko wamvuye nkakira. Urakoze cyane nawe. Uvuye iki wowe? Yamvuye mu mutwe, numvaga ntatekereza neza, ntagira n'ubwenge bwo kurara mu nzu, none nsigaye ndara mu nzu. Nka data yego. Akira ka kantu ko waramvuriye mukuru wanjye ibisazi akaba yarakize. Urakoze cyane. Nshimira abakurambere rwose, mboye mushiki wanjye akize, ameze neza, arimo aragenda rwose, nta kibazo ufite ngo. Nta bumuhe se? Nta bituri bumuhe. Umuti? Oya, nta muti. Nta muti nshobora kumuha, mvuza ubuhanga bwa ya magini yanjye. Kuko yose aramuvura umubiri we wose, nta na kimwe kigomba kumusigaramo. Okay. Byabaye bizima. Muze, reka ngushimire ndetse n'umwanya wawe uduhaye. Ikiganiro cyacu nakagaruka, ubwo uraduha nimero zawe, turaza kuzibwira abantu bazagukenera bakugereho. Sawa, murakoze cyane. Ciao digidi, twasubiye i Kigali, ndabemera cyane. Ciao ciao.